Nimunyemerere tubasuhuze mwe mudacikwa n'ikiganiro impamba y'ubumenyi ndi barore Cleophase. Muri uyu mwanya twakira abanditsi b'ibitabo wo turi kumwe akaba ari bwana Donat Niyitanga twamutumiriye igitabo yanditse kitwa Hirya y'imbereka. Donati ikaze mu kiganiro. Murakoze. Hirya y'imbereka ngira ngo na imbereka ni ijambo abakiri bato batahita bamenya icyo rivuze. Ntabwo ngiye kukubwira ngo nsobanurire ijambo ariko hirya y'imbereka iki gitabo naragisomye. Ariko mu magambo make mbere yuko nkubazaho ibibazo incamake yacyo uri wowe ni iyihe? Iki gitabo hirya y'imbereka muri rusange igikubiyemo ni inkuru y'umugabo witwa Rugarika wari ufite umugore witwa Kankindi, hanyuma babyara umwana witwa Gihozo. Uwo Gihozo rero asa nk'ariwe mu barankuru mukuru cyangwa mukina nkuru mukuru waje kuba mu mbereka iwabo y'amakosa ya papa we, hanyuma arinda aba mukuru atari yasobanukirwa ubutunzi papa we afite ahabukura. Aba muri icyo kintu gisa nk'aho twakwita nk'ababyeyi be bamuryarya, ntibamusobanure neza inkomoko y'ubukirabo ni wabo. Hanyuma nkaza gusoza igitabo mvuga ngo hirya y'imbereka, hirya y'ubwo buzima yarabayemo, hirya y'ayo mabanga, y'ayo mabanga yahishwe n'ababyeyi be, niho bikwiye kuba. Nshaka kuvuga ko ababyeyi igihe umwana amaze kuba mukuru hari ibintu bakamubwiye atazamenya amenyeye ku bandi cyangwa ku bibazo byamubayeho akabona kubyivumburira. Urakoze cyane. Ni igitabo nshuti mukuri iki kiganiro kivuga urukundo. Hirya y'imbereka nubwo atubwiye ati uyu mwana Gihozo ni umukobwa yagombye kuba yaramenye amakuru neza y'imibereho myiza yogamo yakuriyemo yarerewemo ariko ntiyabibajije. Ubonaho Gihozo abaza ababyeyi atari ku bukire buvahe. Ntabwo yabibajije ariko nkeka ko nta n'impamvu yari gutuma ajya kubibaza kuko yumvaga nta n'ikibazo gihari. Ariko yaje yakuza asanga iwabo bakize bakize babayeho neza. Yego. Hanyuma kuki utekereza ko babimuhishe? Impamvu babimuhishe birigaragaza usomye igitabo nuko byaje kuvumburwa igihe amaze kuba mukuru yenda gushinga urugo. Hanyuma ikindi kigaragaza ko babimuhishe nuko se yaje gukora ibishoboka byose kugira ngo n'ubundi ntabimenye. Yakoze amakosa arinda ubwo ajya gufungwa n'ubundi atarabimubwira aza kubimenya mu bundi buryo. Gihozo umushakira inshuti mu gitabo. Mbanze mvugiye mu gitabo. Inshuti yitwa Rwema Fred. Bamenyana intandaro yo kumenyana ni ikibazo Rwema yahuye nacyo. Abantu bamenyanira mu bibazo bakavamo urukundo rushobora kuzatuma bubakana kuko birangira muri iki gitabo bubatse. Birashoboka cyane. Abantu bashobora guhurira mu byiza bakabyishimiramo bagakundana, bashobora no guhurira mu kababaro mu gihe bemeye gusangira amarangamutima yabo, mu gihe umwe yemeye kumva umubabaro w'undi. Yakwigira no hirya wenda ageze nk'iwabo cyangwa ageze mu kazi akavuga ati ariko nubwo bimeze bitya hari umuntu twahuye mu mubabaro iki gihe n'iki, bigatuma imitima nama yabo ihura, bigatuma basangira amarangamutima nk'ayo ngayo, bakaba bakomeza kugira urukundo mu gihe ari sex opposé bakagera n'igihe bubatse urugo. Ukeka ko bishoboka? Ukeka ko bishoboka naha mu gitabo byarashobotse kandi ukatubwira ngo si inkuru mpimbano. Niba narasomye neza. Mu by'ukuri ni inkuru y'umwibariro. Iyo tuvuga inkuru y'umwibariro wenda ku bantu batazi iyo terminology biba bivuze inkuru ishingiye ku bintu umuntu umuhanzi abona muri sosiyete. Bitavuze ngo byabayeho neza neza ariko bibaho ubuzima bwa buri munsi. Ibi bya Gihozo na Rwema ntibyabayeho, ni umwimariro, ni umwibariro. Ni umwibariro. Ni umwibariro. Wakuje muti? Aho ngenda, aho nganira n'abantu, abo tubana, n'ibyo umuntu yumva cyangwa asoma, agenda abona mu byinshi. Wabona ibi uyu munsi, wabona ibi ejo bundi, gutyo ukagenda ubihuza ukavuga uti
nyuma y'ibi byose hari ibintu mbona kandi hari uburyo nshobora kubishyira hamwe umuntu tutari kumwe mbona ibi nkaba nabimusangiza. Ntiturabivugaho ibyo bintu ariko ndashaka kuvuga ku kubijyanye n'imikoreshereze y'ikinyarwanda muri iki gitabo cyawe. Harimo aho wanditse uravuga ngo agaciro k'umugezi kamenyekana iyo wakamye, akaryoshye ntigahora mu itama n'indi. Utekereza ku bwana Donati gukoresha ikinyarwanda kizimije kirimo iyo migani ni ibintu kuko iyo wandika uraganira n'umuntu. Ese ni kenshi mu bantu b'urubyiruko wumva iki kinyarwanda gitiye izo shushanyito? Ntabwo ari kenshi, ariko nanone si bose wavuga ko batabikoresha. Hari ababa bumva bakunze ikinyarwanda bakakiga bisaba kugikunda kugira ngo umenye izo shushanyito. Ibyo ari byo byose si ukuvuga ngo bisaba kugikunda cyane, ariko iyo ujya muri karitsiye cyangwa mu bantu babana bavuga ubwo buryo bavuga muri icyo kinyarwanda, ntuhave ngo ujye aho batakivuga, biba bivuze ko ibyo byose bikunyura ubikunda. Byasaba iki kugira ngo abakiri bato bamenye imikoreshereze y'ururimi bakoresha n'iyo migani y'inyurabwenge ry'abanyarwanda? Akenshi ikinyarwanda tuvuga ko ari umwimerere cyangwa kidafunguye mu bundi buryo, hari abo tujya tuganira bakakoresha iyo nyito. Bisaba yuko akenshi bajya mu buhanzi, hakabaho amarushanwa mu bakiri batoya, bibasaba ko bakoresha ikinyarwanda. Wenda nko mu byo bakagendeye kubabwira bati mukoreshe ikinyarwanda gisa nk'aho ari ikinyarwanda cy'umwimerere. Rero iyo babijyamo kenshi cyangwa hakakorwa ibiganiro n'ababitanga bakabitanga muri ubwo buryo, ibyo bumva, ibyo bavuga, ibyo basoma nabyo bikaba biri muri icyo kinyarwanda. Ntekereza ko ibyo umuntu abona ari byo n'ubundi bimujyamo. Iyo umuntu asoma igitabo nk'iki hirya y'imbereka, hari impapuro zimwe ugeraho ugasoma wihuta, hari izo ugeraho mu kubarirwa iyi nkuru ukumva mansonzi mu maso arazenga mu maso. Ndashaka kumva noneho ibyo niba biba ku musomyi uwandika we ziriya mpapuro zandika ameza ati. Abari mu nganzo ababyumva, kandi icyo gihe bimusaba no kuba akora ikintu cyo bita gutoranya amagambo, akavuga ngo reka nkoreshe iri, reka nkoreshe uyu mugani, reka nkoreshe iyi mvugo. Muri icyo gihe rero abyumva cyane kuko niwe biba biturukamo. Ariko nkeka ko uwaryohewe n'inkuru nawe yenda kugera ku rwego rw'umusomyi, ariko umusomyi umwanditsi ababyumva cyane. Wandika utekereza kuryoherwa k'umwanditsi k'umusomyi cyangwa wandika kuko muri uwo mwanya uryohewe? Ntabwo wandika ku kanya ngo uhite ubipiburiya cyangwa ubisohora. Wandika uko biri kukumanukamo, hanyuma ukagera ukavuga uti reka nongere nshishemo amaso ndebe ko ibi bintu bifite ubugororangingo, ukongera ukabinyuzamo. Iyo ukaba wabiha n'inshuti yawe uti ndebera ibyo byose rero wabihuriza hamwe ugakoramo igitabo wavuga uti buri wese ashobora kuryoherwa nacyo. Utangira utubarira inkuru, dutekerereza inkuru y'urukundo rwa Gihozo na Rwema. Kahita ubwira wagera hagati ukatwibutsa uko bamenyanye. Ubwo ndashaka kukubaza muri ubwo buryo bwo kubara inkuru, twe mu itangazamakuru tugira natwe uko tubara inkuru zacu, hakagira ibibanza bijya hagati n'ibisoza. Umuntu asomye ashobora kugera hariya uvuga utari kundura urukundo rutangiye no guhura n'imbogamizi, ubundi rwari rwaraturutse kuki? Kuki utahereye kuho rwaturutse ngo ukomeze urudutekerereze? Mu masomo ajyanye n'uko inyandiko zikorwa cyangwa inkuru ndende zikorwa, habamo icyo bita storytelling mu cyongereza, cyangwa se ibara nkuru murindi.
Iryo bara nk'urumurindi rero rizamo kugira ngo umuntu atamera nk'aho ari gusoma ikinyamakuru ahubwo nawe amere nk'aho ari gutekererezwa indi nkuru. Kandi impamvu itera ibyo ngibyo akenshi umuntu ayishyira inyuma ni nabyo bituma wumva umuntu asoma agenda ryoherwa. Ayo masomo warayize? Yego. Iyo ayo masomo yabigishije babahingero z'imyandiko z'ikinyarwanda ku buryo namwe biborohera kuba mwararangije kwiga mu kamwasohora ibitabo nk'ibi cyangwa bifashisha nyine babibabwira muri izo ndimi tuzi muri kaminuza bigishamo icyongereza cyangwa niwarize mu gifaransa nihombi mu kinyarwanda barabyigisha ko hari n'izindi nkuru ziba zarabanje ntago ari twe twanditse bwa mbere uhera aho ngaho bakabigisha mu kinyarwanda cyangwa no mu cyongereza akenshi biba bisa biba bisa bavuga storytelling mu cyongereza no mu kinyarwanda hakabamo iryo bara nkuru murindi hombi bibamo ku buryo reka dufate noneho aho urukundo rwa Rwema na Gihozo rwatangiriye uratubwira uti Gihozo Rwema avuye ku ishuri aho yigaga mu mujyi wa Kigali aratashye iwabo ku Kamonyi yaza Musambira muri uwo murenge nibyo hanyuma mu nzira aguwe nabi bari mu modoka ariko reka ngaruke noneho ubwo bari mu modoka ni nako ikiganiro gishyushye mu modoka abantu baravuga ibyamva he nanjye he yego kiriyo cyo wagishyiriye miki aka mvuge ngo si cyo warugamije ariko ugarutse no kuntu abantu bajya mu modoka bakaganira ibyamva he nanjye he impamvu umuntu abishyiramo iyo umuntu ari gusoma umuntu ashobora gutekereza ko ari kugira ngo ugwize impapuro oya ntabwo ari kugwiza impapuro ahubwo ni ugufasha umusomyi kugira ngo ibintu ari gusoma amere nk'aho ari kubireba akantu ku kandi intambwe ku yindi ku buryo numubwira ngo bari mu modoka barimo kuganira ibyamva he nanjye he hari umusore wicaye iruhande asa nk'umerewe nabi yifubitse abandi bavuga bameze neza ariko we acecetse umusomyi nk'iko ahita bikurura kamera nk'aho ari aho ngaho nta kindi mbese umusomyi wamushyize muri iyo modoka nawe yego ni nka kamera ibirimo ireba aho ngaho abisome asa nkaho abireba baricaranye baracecetse ariko atangiye kuva imyuna hanyuma wa mukobwa atasuhuje atavugishije atitayeho atangiye kumuhanagura no kumwitaho bageze aho imodoka ihagarara aramuhanaguye mutije umwenda agize ati mupira arataha ariko amusaba telefone iyi nkuru iyi nkuru uyumva muri iki gihe ukayumva no mu gihe cyo hirya cyabanza kibanziriza iki gihe u Rwanda rugezemo kiterambere telefone ubu buryo bw'itumanaho n'isakazamakuru bwihuse ntabwo umuntu ahita yumva iri nko mu yihe myaka impamvu mbikubaza iyo uyisoma ukareba uko muri uru gukundana kwa Rwema na Gihozo barandikirana kwandikirana bakoresheje rero amabahasha n'iby'ikindi gihe si iki gihe wayishyize hehe usoma ayihireye iyi nkuru ibaze mu gihe cyatambutse muri cya gihe hatari hariho amatelefone menshi abantu badafite telefone ngendanwa nyinshi ariko ashobora nko kujya kuri tuvugane agahamagara umuntu runaka uyifite ni muri icyo gihe ubwo ni mu myaka itambutse nko mu myaka 10 hafi bibiri bahuriye rero mu modoka mwitayeho muhaye telefone hanyuma bahanye igihe arongeye amutiruriye wa mupira yamutije ariko ashyiramo n'agafoto ashyiramo n'akabaruwa hanyuma rero urukundo rwubakiye ruheraho ariko rumara igihe mu gasozi naho rwahereye urumva yari bari kumwe mu modoka abona umusore ameze uko nguko abandi baravuga we ntavuga aramwihorera kuko batari baziranye bageze aho abona atangiye kuva imyuna niko kwijishura agatambaro yari afite kera anasaba shoferi ko ahagarara kugira ngo agira ukuntu amufasha agendagura n'amazi aramusukira
kugira ngo yarebe ko yagarura ubuyanja mu gutaha rero basa nka guhera ubwo basa nka baganira bageze imbere nibwo yamubwiye ati burya warurwaye burya nuko warumeze nibwo rero yamutije umupira wo kwifubika nkuko mwari mubivuze mukumu ariko muhana telefone kugira ngo azawumutirurire we yamuhaye na nimero ya telefone kugira ngo azawumutire rero bihera ubwo ngubwo mukuza nyina yamushyiriye none y'umuturanye yego y'umuturanye kuko uzampamagare kuri telefone kuri iyi nimero turaturanye bazamurira ntabwo burafite impamvu kuko wende yari namutoya atifuza yuko ababyeyi bakumva ko aha nimero abahungu ngo bajye bamuhamagara abana bakobwa barabitinya nuko rero urukundo ruheraho ngaho ayimutiriwe muzanye muri agafoto kuko yumvaga ko yamukoreye ikintu gikomeye ahubwo umuntu wankoreye ibintu nk'ibi reka ngire ukuntu mugenze nange asigarane urwibutso rwanjye urukundo rero rugenda ruheraho ngaho rurakomeza bakajya banahana amagahunda bagahorira ahantu mu busitani amutiruriye uwo mupira yamutumyeho bahurira mu busitani ubwo busitani buragenda mu busitani buragenda mu busitani niho bahuriye kenshi mu gitabo cyawe ndetse kugira ngo urwo rukundo ruzave mu busitani rugere kugera mu miryango byafashe igihe cy'urutinza hanze impamvu ndutinza hanze nabo bwabo imyaka yabo yari kiri mitoya ntabwo bari biteguye guhita bavuga ngo bagiye gushinga urugo kandi urumva Rwema yari akiri mu mashuri yisumbuye adafite igihe cyo atari yageze igihe cyo kuvuga ngo agiye kubwira ababyeyi be ngo mfite fiance nenda gushaka yumvaga bazagira gute bazavuga bati urihuta ugize banza wige ugire gute kandi ko yaje no kujya no muri kaminuza urumva yari afite igihe kinini rero bakundaniraga inyuma y'imiryango yabo anyuma ariko harakandi kagingo wagobetsemo udatindaho utanavugaho ukavuga ngo ariko gihozo yamurushaga imyaka hari igihe umuntu asoma igitabo nk'iki akavuga ati ariko se wa mugani ubundi nyine niyo batanabana ntacyo byari gutwara uretse ko barabanye ubundi hari abantu usanga bari mu mpaka ngo sinakunda umukobwa unduta cyangwa se ngira ngo ni nk'ibyo wakihoreye bishaka nakihoreye mbishaka kuko ni nako ariko urabizi ko izo mpaka zibaho ariko kugashyiramo nanone no kugira ngo abantu nabo bakomeze babiganire kandi nkeka ko umuntu akurusha umwaka ibiri cyangwa niyo yaba ningahe biterwa nuko umuntu abyumva abaye afite ibindi ngiye niko myumva abaye afite ibindi wifuza ku mukobwa cyangwa ku musore cyane cyane ku mukobwa nibwo babijyaho impaka bakumva ko bidashoboka ahubwo umukobwa akuruta ariko afite ibindi bintu wifuza umugore wawe yaba afite nkeka ko imyaka itaba ikibazo kinini aho bimenyekaniye ko gihoza akundana na Rwema gihozo utaratinyutse kubivuga ariko agategereza ko Rwema ari uzabyatura akabivuga bwa mbere ntabwo ndibuze kubitindaho ariko nacyo warakivuze ndagira ngo utubwire impamvu wabo wa gihozo bahise babyanga barabyamagana baranabitonganira iwabo wa gihozo ntabwo ari bombi babyanze rugarika papa we niwe wabyanze impamvu yabyanze yari yaragiranye ikibazo na Gasana ari we se wa Rwema bagirana ikibazo cy'isambu ise wa Rwema yari umuntu w'umukire afite akazi Kigali amerewe neza ariko akaba aziranye na Rugarika noneho kumwe umuntu aba afite amafaranga ariko adafite umwanya wo kuyabyaza umusaruro mu bundi buryo akajya atuma ku nshuti ye ati muvandimwe nshakira ahantu najya ngura isambu najya ngura imitungo yatuma ejo bundi nazamererwa neza niko kujya bwira rero Rugarika ati nshakira isambu Rugarika akaba arayifite rwose amerewe neza ambwira ati se wafashe kuyange ko nange nta kibazo akajya amuciraho gatoya ejo bundi nawe akongera akamuha akandi ejo bundi akongera akamuha akandi bisa nkaho izambi igiye kurangira ariko abaturanyi bakaba bazi ko nta kibazo
kirimo cyo kugura cyangwa hari yigeze ayigurisha kuko nubundi yarayiguze ariko akajya yigumamo kuko nubundi yumvaga icyo yigambiriye ni igihe cyakera cyo kugira ngo azasaze afite imitungo aza kumuha igice cy'amafaranga mugera agiye kumwishyura ngo ayamaremo amugira asanga yasi asanga urugo rwuzuye abantu banywa bamwe basinze ambwa ati zana ya resi ndebe harya ubundi warunsigaye imanga yego hanyuma uravuga ngo yinjiye mu nzu resi arayirya asohotse aramubwira ati icara bakwakire naho iby'imiri muvuga byo aha ni wanje ntabihari narakwatiye naraguru iyo umuntu asoma iki gitabo rero suko ahita yumva impungenge ugenda ugaragaza Gihozo na Rwema abo bana babavukaho umuntu atangira guhita atekereza ko kuko icyo kibazo kigaragaza mu mpapuro za nyuma umuntu ahita atekereza ataba bana ukurikije uko ababyeyi barimo kuvuga ngo hari amakuru nyamara batazi umuntu ahita atekereza ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda nta wundi urabikubwira wagisomye iyo tarasoma mu mpapuro za nyuma rwose ko cyari kibazo cy'isambu hari umwe wabimbwiye hari umwe wabimbwiye nkeka ko wenda ariyo image ahita agira mu mutwe ariko mu by'ukuri ni ikibazo cy'isambu bari bagiranye ntabwo ari icyo cyari kindi mu mutwe inganzo iza inganziza si icyo cyari kikuri mu mutwe ariko nyine iyo wanditse mu gitabo ukavuga ngo bari bafitanye inzigo yatuma rimwe na rimwe ngo abo bana barimo bakina nibyo batazi umuntu ahita avuga ati n'amasambu abantu bayapfa bigezaho birashoboka warabaye igihe kinini nko mu mujyi ushobora kutabibona ariko abamara igihe kinini mu byaro bibaho cyane ko imitungo baba bafite ibibabeshaho ni isambu ntabwo ari ukuvuga ngo afite inyubako ngo akodeshe ubucuruzi ngo afite ikigo gitwara abantu afite n'indi mitungo yindi icyo abacungiraho ni isambu rero kuko icyo abacungira hari icyo abayumva mugiranye ikibazo nk'icyo uba umurimbuye n'imisi umubera umwanzi birashoboka ukoresha muri jambo ngo yari umwanzi hanyuma ariko abo Gihozo wabo bamenye ko akundana na Rwema kandi Rwema ari mu yindi mibereho kubera ko amasambu yakamutunze aribo bayafashe rugarika yacuze umugambi wo kwicisha cyangwa guhitana Rwema baramukubita umumotari wari umutwaye bajya mu bitaro bajya muri koma ibintu biradogera boza aramusura iyo ni inkuru ndende sinshaka kwitindamo aho azanzamukiye nawe yisubiraho nawe aravuga ati harya buriya ura mukobwa ni uvuka muri ura muryango bari bampitanye bari banamubwiye n'amakuru y'iyo sambu n'ibiki ahita abivamo abivamo buriya hariya kuki wamutije intege nke akarushwa urukundo n'urwo rwango nayo makimbira impamvu nabigeje ntyo nuko umuntu wese naho yaba afite imbaraga zingana iki agera hakajya mu ntege nkeya agera akajya mu ntege nkeya akavuga atari ku bundi ko ndimo kwihakanya bugabo ubundi ubusinshobora kuba ndi gutekereza nabe sinagakwiye kuba ndi kugira gutya kanaka we ntibyagenze gutya ariko amaherezo akaza kongera akagarura agatima impembero akavuga ati no akambigenze kubura urugo rwabo rwarageza aho rukabaho kubukwe bwarabaye nubwo rugarika tabutashye bivuze ku kigaruko cya rugarika kuri wowe ni imbaraga zandi ni imbaraga z'abantu urebye bane ni imbaraga za mama wa Gihozo ariwe Kankindi utarifatanyije n'umugabo we ngo batererane umwana we izindi mbaraga zikomeye cyane ni za Gihozo wemeye gutera umugongo niyo ariko navuga umuryango we akavuga ati niyo banyanga ariko njyewe mfite umuntu nkunda kandi umutima wanjye urabinyemeza undi muntu wagize imbaraga ni uwitwa Kanyange mushiki wa Rwema niwe wabonye ibintu yamukoreye ku bitaro kuko Mariana aho Rwema yarererwaga yaraje amubonye amenya ko ari uwo kwa Rugarika aravuga ati umwana wanjye
mu mugize gutya ari mu bitaro kubera mwebwe none iso aragutumye nguze umuhuhurire hano ku bitaro nawe aramwirukana amwirukanye ariko umwana ntiyacika intege akageza naho hafi mu bitaro kugira ngo rero yagize imbaraga kugeza nubwo ibyo agemuye banga ko biharwema ariko abiha abandi barwayi ba abandi barwayi ariko ntibyamutandatirindwa agemura abagenda babyanga rero uwo mwana mushiki wa Rwema yarabibonaga akabona ukuntu bimeze noneho bavuye mu bitaro nibwo yavuze ati uyu mwana Rwema yarababaye afite ibibazo bimeze uko adashyingiranwe n'umukobwa umukunda nk'uyu nguyu yabahombye none mu rukundo habamo kuvuganirwa cyangwa habamo kwivugira habamo kugirwa inama ushobora wowe kumva byaje tabukitwereka ko bahamo Rwema ni inama baramuvuganiye akanyange yavuganiye gihoso umusaza we yemeje umutima wa Rwema agerageza gusa nkaho abunga amusohokana ahantu atumira na gihozo mu buryo bwe ariko yarabanje kumuganiriza amubwira ukuntu yamwitayeho ku bitaro arongerera asa nkaho kuko barakundanaga Rwema yakundanaga na Kanyange rugarika se wa gihozo mu gitabo cyawe uravuga ngo ubukwe bwaratashye ariko imihango imwe n'imwe ntiyayibonekamo kubera ko atarabushyigikiye ku rundi ruhande iwabo wa Rwema bo nta kibazo n'urwanje kubigira ariko baragarutse n'ubuhe butumwa kuri wowe buri muri iyi myitwarire ya rugarika ubutumwa burimo ku myitwarire ya rugarika n'abandi bantu basa nk'aho ari bakuru cyangwa bafite abana benda gushyira cyangwa bazashyingira nuko bakwiye kumva ko niba umuntu ageze igihe cyo gushaka hari uruhare agomba kugira mu gushinga urugo rwe rushyashya ntibivuze ngo ntiwamugira inama ntibivuze ngo ntiwamuyobora ntibivuze ngo ntiwamuha ubunararibonye ufite ariko wimufataho ijambo ijana ku ijana ku buryo uvuze ngo niba ntabishaka gutya ntibigende uko mwumve na wakumve nubwo ubutumwa numvaga nshaka kuko rugarika ubona ko yumvaga ko ibyo ashaka ari byo bigomba kuba byanze bikunze hari ikibazo wabajije mu gutangira igitabo cyawe ndagira ngo dusoreze kuri icyo kibazo ibindi nanjye nabikubajije uragira uti ese iyi ntorezo yica urukundo rw'abana hari ababyeyi bakikwikiye wowe hari aho wabyumvise cyangwa se byabaye ku nshuti yawe byanashoboka ko byakubayeho ubwawe niba ibi bibazo nkubajije unsubije oya se biramutse bikubayeho cyangwa bikaba ku nshuti yawe wakora iki nk'umuntu mukuru nangireka mpindukire nkikubaze yishoka iracyakwikiye mu muryango nyarwanda yica urukundo rw'abakundana ntabwo wabiha ijanisha iri niri ariko bibaho bibaho haraho tubyumva wenda namwe cyangwa n'abadukurikiraho babyumvise ariko bibaho rero icyo kibazo ni nacyo nahereyeho nandika iki gitabo kugira ngo tugende tubiganiraho abantu barebere kuri iyi nkuru barebe ko ibintu bishoboka ariko haraho igikwikiye rero nibayikure abantu urakoze cyane uti haraho igikwikiye ariko nibayikure nibakagira ubangamira urukundo ku rupapuro rwanyu muravuga ngo ubukwe burangiye abageni bajya mu rugo rushya ruherereye karumuna ka Bugesera kadusuhuza abatuye aho hantu ariko ni inkuru mpimbano ni inkuru y'ibishobora kubaho ntabwo tuvuze ko abatuye karumuna ngo mujye gushakisha aya mazina gihozo na Rwema abahari cyakora bashobora kuba ari abaturanyi banyu mutabizi ko ariko byabagendekeye reka dusoreza hadushimira umwanditsi Donati niyitanga mugira ibihe byiza